Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha cyiza nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza cyane. Uyu munsi rero mfite umuntu uri special cyane nshaka kugira ngo nsuhuze witwa Mukombozi Pati. Urakoze cyane kuba wabajije uti Natasha usigaye uba hehe na unyi comment yawe nishimye cyane. Nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Nanjye meze neza ndashima Imana. Niba wifuza yuko nawe nagusuhuza muri video y'ubutaha nsigira comment aho hasi kugira ngo mu byukuri uzabe uri kumwe nanjye muri video y'ubutaha. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo ngaruke cyane ku buzima bwacu cyangwa se kwiyitaho. Ndashaka kugira ngo nganirize abantu bumva yuko bananiwe cyangwa se bafite ibibazo byinshi cyane mu buzima ariko batabirekeye iyo ngiyo, ahubwo bashaka kugira ngo ibyo bintu mu by'ukuri bive mu nzira. Ndaza kuguhereza abantu bashobora kuba bagukurikirana, abantu bane nkubwire n'impamvu ki bagukurikirana muri uru rugendo rwawe urimo urashaka kugira ngo ushyire ubuzima bwawe hafi cyangwa se ubushyire ku murongo. Ndashaka kugira ngo mu by'ukuri ntucike intege mu gihe ubona yuko ibintu bikomeye. Ntucike intege wumve yuko ibintu birarangiye, yuko ntacyo ushoboye. Niba wumva yuko nta kwizera cyangwa se icyizere wifitiye muri wowe cyangwa se kugira hope ubona yuko byarangiye, ndashaka kugira ngo nkubwire yuko niho umwanya mwiza ugomba guhagurukiraho kugira ngo ugumye wisukume imbere. Mbese never give up iyo urimo urarwana n'ubuzima ubona yuko ibintu bitari kugenda neza. So ndashaka kugira rero ngo uhereze ishusho y'abantu bashobora kuba bagukurikirana mu by'ukuri bareba ubuzima ushobora kuba urimo. Ndahera ku bantu navuga ko ari beza cyane mu by'ukuri bagukurikirana bashaka kugira ngo bamenye uko ubayeho muri ubwo buzima. Ushobora kuba ufite ikintu kikuremereye kano kanya, ikintu kikubangamiye, ariko hari abantu ba hafi, hari abantu bakuri iruhande, hari abantu bagusapotinze muri urwo rugendo. Ushobora kuba uri guca muri divorce, ushobora kuba uri guca muri relationship itagenda neza cyane, ushobora kuba urimo uratana n'umu boyfriend wawe cyangwa se umu girlfriend wawe. Birashoboka yuko ushobora kuba uri gutsindwa mu ishuri, birashoboka yuko akazi kagushiranye. Hari ibintu byinshi ushobora kuba uri gucamo kano kanya mu by'ukuri ukabona urihebye, ariko hari ba bantu ubona yuko bakuguma iruhande, hari ba bantu ubona yuko baza bakagukomanga bakakubwira ati aha niho ugomba kuba wafunguka amaso ugakomeza. Ibintu ntago byoroshye, baraguha inama zigukomeza, baraguha inama mu by'ukuri zikubaka, barakwereka uburyo waca muri iyi nzira kugira ibintu bigende neza, barakwereka ibyo ugomba guhindura kugira ibintu bigende neza. You know, abo bantu ni abantu b'ingenzi cyane mu buzima utagomba kwihenuraho cyangwa se kuvana muri liste y'abantu bakagombye kuba bari mu buzima bwawe. So abo bantu rero ni abantu beza cyane, navuga yuko bingira akamaro cyane mu buzima bwawe. Hari abandi bantu rero ahangaha bakabiri bo baraho bazi yuko utabigeraho cyangwa se ntacyo ushoboye, sibyo? Aba bantu bari aho ngaho bazi yuko mu by'ukuri ibyo ukora byose utazi ibyo urimo cyangwa se utabishoboye. You know, bakumva yuko usa nkaho urimo urata umwanya wawe, sibyo? Aba bantu uzabasanga mu buzima, you know, mu buzima nyabwo, mu buzima tubayemo, aho ubona yuko mu by'ukuri batumye muri wowe wiyumva yuko ntacyo umaze cyangwa se ntacyo ugomba kugeraho, you know, bitewe n'uburyo barimo barabikugaragariza cyangwa se barimo bara, you know, kwihwisa hirya no hino. So ya ni ikintu rero nakubwira yuko iyo ukibonye muri abo bantu bane ndaza kukuganiriza, ugomba kumenya kuyungurura neza, ukamenya uti uyu muntu ni muntu ki uri muri groupe yanjye cyangwa se uri muri community yanjye. So yeah, abo rero ni abantu bakabiri
baba bagukurikirana mu buzima bwawe bwa buri munsi bashaka kugira ngo mu by'ukuri bamenye yuko ibyo urimo utabishoboye cyangwa se utazabigeraho ya gumye urebe iyi video kuko ndaguhereza inama ya nyuma irangiza video iraza kugufasha cyane ndashaka kugira ngo nguhereze umuntu wa gatatu ahangaha we araza akubwira yuko bakuzaho bashaka kugira ngo bamenye niki urimo urakora you know so urumva ko abantu mu by'ukuri baratandukanye bakuzaho hari ikintu cyinshi bagushakaho sibyo so kuba aje mu buzima bwawe nuko mu by'ukuri ashaka kumenya niki kintu urimo urakora ashaka kumenya ubuzima bwawe bwose arashaka kumenya you know uko uhumeka aho uciye icyo ukoze icyo ari cyo cyose so abo nabo ni bamwe mu twa dutsiko tune nakubwiye tw'abantu baza mu buzima bwawe ariko wibuke unatekereze yuko mu buzima bwawe hari aho ushaka kugira ngo ugere sibyo umuntu wa kane cyangwa se abantu ba kane baza mu buzima bwawe ni babandi baza mu by'ukuri nta yindi ntego bafite uretse kuguca intege cyangwa se barwana uko bashoboye kose cyangwa se bifuza uko bashoboye kose kugira ngo utagera kuri cya kintu wifuza kugira ngo ugereho ya waba uri guca mu buzima mu by'ukuri uzi neza yuko ufite umuntu uri close cyangwa se umuntu muri kumwe cyane ijana ku ijana ariko utazi ikintu kimushobora kuba kimuhishe inyuma ariko burya ngo iminsi ibara byinshi so mu bihe biri kuza imbere umenya cyangwa se ugasobanukirwa neza impamvu ki uwo muntu ashobora kuba ari mu buzima bwawe so ni bamwe baza baguca intege cyangwa se bakugira ati ibi bintu ni ibiki urimo ntabwo wabishobora ntacyo ushoboye you know ukumva yuko mu by'ukuri aho kugira ngo bagutere imbaraga ahubwo barazikumaze kugira ngo utagera kuri cya kintu ushobora kuba wifuza cyangwa se cya kintu wumva yuko wari unyotewe ushobora kuba ufite nkunda kugaruka cyane kuri siporo ni ikintu nkunda cyane buriya ushobora kuba wifuza kano kanya nko kuba wagabanya ibiro ariko ukaza guhura na bariya abantu bane nakweretse ufite umuntu ushobora kuba gutera inkunga mu bitugu umunsi ku wundi ushobora kuba ufite umuntu mu by'ukuri uri aho ngaho akwitegereza ashaka kureba ati impinduka zizava hehe ko mbona nta kintu kimwe kiri kugabanyuka ushobora kuba uri aho ngaho ufite you know ari aho ngaho gusa ategereje kugira ngo arebe niki urimo nibiki kuki uta kuki ubuzima bwawe buri muri iyo eta irimo you know undi nakaza akakwereka yuko mu by'ukuri urata umwanya w'ubusa kuko warangije kuba fate cyangwa se warangije guta umuronko warangije kuva donc warangije kuba byararangiye aho uri niho ugomba kuba uri sibyo ibi ni ibintu washyira mu buzima busanzwe kandi ukabibona mu bintu byinshi bitandukanye you know ariko ikintu ushaka kukubwira muri ibi bintu byose muri aba bantu bose bane baza mu buzima bwawe ndashaka kugira ngo wirinde kuba wacika intege cyangwa se wumva yuko utagomba kugera kuri cya kintu wifuje kugira ngo ugereho bitewe n'uburyo abo bantu bashobora kuba bakwigaragariza mu buzima ntago twakwirengagiza umuntu wa mbere twavuze yuko gufitiye akamaro uwo ni nawe ugomba kugira ngo ushyire ku mutima wawe ino akugumeho kuko uwo niwe w'ingirakamaro uwo niwe wumva yuko wagera kuri cya kintu wifuze kugira ngo ugereho sibyo icyo nicyo kintu nagira ngo mabwire uyu munsi niba wumva yuko udafite ibyiringiro cyangwa se ucitse intege cyangwa se wumva yuko ibintu bitari kugenda neza mu buzima bwawe muri wowe ufite intego hari ikintu ushaka ariko ntibizabuza yuko ibyo bintu ugenda uhura nabyo cyane mu buzima abaguca intege you know abakubwira ko bitasho boka bakubwira yuko utagerayo bakubwira yuko ntacyo utashobora gukemura you know hari ibintu bishobora kuba wa fixinga kandi ubuzima bukagenda neza ariko niba ba bantu twavuze ubabona baza hirya no hino kugira ngo baguce intege menya uwo uri we ndetse n'icyo ushaka kugira ngo ugereho sibyo ndumva imesaje mu by'ukuri hari uwo yafasha kandi
yamukomeza mu bihe ashobora kuba ari gucamo kano kanya. Nizera yuko nibigufashije wayisangiza n'abandi nabo kugira ngo igire icyo ibamarira muri uyu mwanya. Niba kandi ukeneye izindi video nk'izi ngizi, mu by'ukuri ndumva mfite inyota nyinshi yo kugira ngo nzivugeho, kuko hari abantu benshi bashaka kuba bakeneye kumva message nk'izi ngizi. Mu by'ukuri nazibahereza, umusigira wase muri comment uti yego duhereze nyinshi nk'izi ngizi kugira ngo mbakorere playlist ya video nk'izi ngizi nyinshi cyane. Imana ibarinde rero aho muri hose. Bari kumwe na Natasha na ubutaha. Ciao ciao, bye bye. Since I